hano hari insanganyamatsiko igira iti umuntu mukundana umukunzi wawe abaye akora akazi utishimira wabigenza ute yego wabyitwara mu gute yeah Hey. Already ari kubundi nyine ubutakishimira ndumva ahubwo uba wanamaze kubona uko bigeze ya kuko utakishimira biguha kuko utakishimira already by'ukuntu muri ubugenze uko utakishimira already wamaze gukora reaction habayeho kutishimira akazi nubundi nyine ntiwahisuna kishimira wahisuka ukora icyo gukora ibyo bintu nabandi bibabaho nimba utakishimiye murebera ko wishimiye Ese ndinongombwa ko nkora akazi wishimiye wowe kandi atari wowe uri kugakora. Nanone. None se nawe kubyiyumvishijemo. Kaza uje kumbwira nyine ngo ni kabi urabona nyine icyo ni ikibazo. Igisubizo kiri hehe nyine dukora iki? Dukora iki? Yego. Hello hi Rwanda, hi people of God. Mumeze neza? Mumeze neza Miss Ruganze Poetess? Mumeze neza cyane. Muraho. Muraho. Murakomeye. Hayuma Miss Ruganze Poetess ngo hayu mwanya mu kiganiro Ruganze TV show. Murakoze cyane ko mu mwanya. Ni Miss Ruganze Poet nkuko bisanzwe. Hano ni M250 TV mu kiganiro Ruganze TV show. Noneho twihuse cyane. Yego. Hano hari insanganyamatsiko igira iti umuntu mukundana. Umukunzi wawe abaye akora akazi utishimira wabigenza ute? Wabigenza ute? Yego. Wabyitwara mu gute? Yeah. Hey. Already ari kubundi nyine ubutakishimira. Ndumva ahubwo uba wanamaze kubona uko bigeze. Ya kuko utakishimira biguha. Kuko utakishimira already. Ibyo by'ukuntu muri ubugenze. Uko utakishimira already wamaze gukora reaction habayeho kutishimira akazi nubundi nyine ntiwahisuna kishimira wahisuka ukora icyo gukora. Yego. Ibyo bintu nabandi bibabaho. Aho kandi bari cyo twakwibaza. Bijya bikubaho ko utishimira akazi k'umukunzi wawe. Yego. Eh, urumva utakishimiye ubundi se ubundi wakora. Utakishimiye urakora iki kugira ngo byibuze? Amwa kandi. Eh? Ubyumva ute? Eh? Bijya bikubaho se ubundi? Ukabona ugahoza kunyeke babyita guhoza kunyeke. Guhoza kunyeke wowe wize ikinyarwanda neza buriya ni nk'iki. Wabisobanura gute? Waza kunteke no kudaha gahenge umuntu nkoro umubwira ibintu. Umusaba akakora ibi cyangwa se mu tagituma tuza nyine hari ibintu nkoro umusaba umuhatira. Yego umuhatira. Kumuhatira kudatuma tuza kumuza amahwemo. Ibyo byose bisobanura gwoza umuntu kunyeke. Rero ushora ko ufite umukunzi yikorera akazi kubuyedi. Aho ukora mu biro. Kavuga ati nyamara nabwo ibi bintu bijyanye pe aka kazi kaveho wagiye hehe uko kubona ko bitajyanye rero biri bubikuremo inzira imushyira byibuze ahakanyakanya yego ubundi reka nkubwire ibi bintu iki kiganiro narwo kiribuze kudutinza nimba utakishimiye murebera ko wishimiye ese ndine ngombwa ko nkora akazi wishimiye wowe kandi atari wowe uri kugakora nanone ahubwo se ni ngombwa ko utakishimira wa mugani wawe nyirubwite ubwe nawe arakishimiye ati se yanakubwiye ko kamugoye cyangwa se yanakubwiye ko atakishimiye yanakubwiye ko kamubangamiye wowe wenyine naho vuti aka kazi kaveho njye nifite akazi kanje ndagakora neza cyane wowe uraje kugenga aka kazi sinzi ni wowe ugakora Ho gakora. Nge ka ndakishimiye ndagakora neza. Karampemba nkumva ndishimye. Wowe uraje uti nge sinjimi. Nyene ntukishimiye gute kubera iki? Kubera iki? Ese birage turabigenza gute nyuma yaho? Turabigenza gute. Baze mubitekerezeho. Birashoboka ko byaba byaranababayeho. Ese byakubayeho ko ubona akazi umukunzi wawe ari gukora ukumva ntukishimiye. Ukabona karagusebya ukabona ntago kaguha gaciro wowe wumva wakabaye kubufite ese wabyitwaye mu gute ese ntago wisanga uri kumuhoza kunyeke byose nibyo tugira ngo dusase inzobe muri se byakagenze gute muri se birakwiye kumukunzi ababazwa nuko mugenzi we hari akazi akora kabi gasebetse kuba wababazwa nabyo cyangwa waba concern like
wakwinjira muri icyo kibazo nk'umukunzi w'uwo muntu ubundi byo ni ikibazo ntagarikose ntabwo ari ikibazo ntanubwo ari ukwishyanutse yego umuntu murakundana niwe ntambwe ya mbere yahindukiye ageraho niwe muguzi ibitekerezo muraganira murabwira na nyine buri umwe ku ruhande rwe yagira mugenzi we mukagira ibyo muganira cyane ko ngiye nshobora kuba ndi mu kazi runaka nishimiye n'umushahara urimo gusa nyine hari uburyo kwica izina ryanjye cyangwa se iry'umuryango yego uvuze ikintu gikomeye birashoboka ka kazi wa mugani kaba wowe ugakora wabukishimiye kanabuye ariko nanone kadahe katajyanye n'agaciro kanaka mugenzi wawe ariko yes hahise hinjiramo uburyo bwo guhuza byabindi tujya tuganiraho muganira muti ese ibyo mudahuza intego mu muganda w'urukundo nyine two natwo n'utuntu mukora n'utuntu mukoraho mukicana mukavuga nibyo koko aka kazi karasebetse kamemu nkora mu biro cyangwa se nkora hanaha hakomeye wowe uracyajya guteruza abantu ibi nibi urukundo murabizi ko ntago rutoranye nta nubwo rureba ngo umuntu n'uyu nuko aho bihubwo biba byahageze agatangira kwibagirwa ko yanamukunze ari uko ameze kandi igihe uba waranamukunze nta n'akazi afite akabona arakeneye kukwitaho agatangira gukora akazi ako ariko kose ariko se ubundi akazi ako ariko kose hari ikibazo gatwaye twe turetse kwinjira ngo karasebye umuntu karagira ute akazi n'undi ubona ufite nanone ntago wakora akazi gasebetse hari akeza kandi uko biri kose nta kugufite mbega nta wanga ibyiza nta n'uwanga heza harya bawuca guto mu mugani ngo nta wanga ibyiza arabibura hari n'undi uvuga ngo nta wanga heza hagize ute aheza hahari nta ukunda habi aheza hahari bishatse kuvumbura gusa nyine nta wanga gusa nta muntu wanga ibyiza kandi abibona niyo mpamvu nawe ako kazi ari kugakora kuko nyine niko abasha kugeraho ni kabufite niko nyine afite neza kareke wowe kuko wowe kuko hari indi revo wagezeho yatumye utishimiye ako kazi kuko ari partner wawe nyine byaba bimeze ukuntu byihuse muhereza akandi kazi ari bukore kandi ubundi nibyo bishoboka atanamubangamiye kamuha amafaranga kandi ubundi ikintu dupfana n'utuzi ni amafaranga sinzi ko hari umuntu ukora akazi kugira ngo like abantu bamurebe amafaranga ikintu kibabaza yego ni ugukora akazi kuvuna ubazwaho ibintu byinshi ariko umukoresha wawe akabona ntacyo ukora nyine banaguhemba make mana akabona nta kintu ukora kandi wavunitse akuya akabize ariko ntanagushimye ibaze nimba umukoresha abigukora ukababara ibaze none ari umukunzi wawe hari n'igihe noneho umukoresha waba abigukora wagera no mu rugo cyangwa se wavugana no kuri telefone n'umukunzi wawe ati aka kazi kafe gukora nta n'ikindi gisubizo azanye ahubwo gukomeretsa gusa hari uburyo rero guys bwo kuganira kuri ibyo bibazo nk'ibyo akenshi ibintu utishimira turi kugana ku musozo akenshi ibintu utishimira ubisangiza uwo mukundana cyangwa se uwo mukundana mwaba mutarabana ukamubwira uti ibi bintu uko mbona hari uburyo binsebyamo n'ibyo noneho mukanafatanya no gushaka ibibazo ese umupasha umupira wakurera umuciriye urubanza kuko tawukurikiye kandi ntiwanamufashe no kujya kuzana cyangwa se karamuvuna ntibanamushima banamuhemba make ntibanamufasha kubona akazi ariko araza urumva wowe uje kunyumvisha uburyo cy'akazi kanjye ari kabi nyine ndabizi ni kabi nanjye kuri njye ndabizi kubera bya bindi nagiye mvuga warabyakiriye ariko se igisubizo uzanye ni iki ko kubibona ko kari kabi kanateje ikibazo yego njye nanjye kuganya ndabizi ariko se naje ngo nkubwire ngo bimeze gutya nshobora no kuba narabikubwiye none se nawe kubyiyumvishijemo
ukaza uje kumbwira nyine ngo ni kabi urabona nyine icyo ni ikibazo igisubizo kiri hehe nyine dukora iki dukora iki yego yes nkareke nicara aho ngaho uza ya amafaranga ngende ngakore nyine ntotezwe ariko nyabone cyangwa se wishimiye kuba uri kumucuna guza gutyo kubona ababaye muri ubwo buryo nibyo bikunezeza nta n'igisubizo kiri ku nta gisubizo uzanye uje gusubiramo ibintu bisanzwe bisanzwe kubwo wawe uje kuntera umujinya jo kumbinjo bi yes reka tugane reka tugane ku busozo tugane ku busozo tuvuga ngo ubundi se ni iki gikwiye gikwiye guca mu buhe buryo gabo ndi kubiganira mwakabaye muganira hari nibindi tujya tuganira tuvugaho ashobora kuba anumva nta kibazo kirimo gusaweho nino bibona uburyo kwambangamiye uburyo kanabangamiye relationship yanyu ariko ukabuje uzanye ikindi gitekerezo hari igihe ninjira hari twabigenza gutya gutya na gutya ukava hari ukaza ukajya hano undi mugafatanye hari igihe iyo mutitonze muri icyo kiganiro mugirana muri ubwo buryo hari igihe bizamo n'icyo bita ihohoterwa emotional abuse buri wese akireba ku ruhande rwe yes no kuvuga ngo emotional abuse ni kwa kundi ubwira umuntu amagambo rimwe na rimwe wumva ko uri kumufasha cyangwa se uri kumurwanira ishyaka cyangwa se hari uburyo nyine kubuko wenda ari umukunzi wawe ugomba kubikora ariko nanone uri kumubabariza umutima yego nkuko wagiye ubivuga ese kuri kumubwira ati akazi ni kabi urabona gahuye n'uri we bla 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 nawe nawarabizi ko kamubangamye gusa nta nyine nta gisubizuzanye uje kumusubiriramo ibintu bijya bimubabaza n'ubundazi rimwe na rimwe uranamucunaguza ko ntago bimubwira mu buryo bwiza ibyo rero byatangiye kuzamo ihohoterwa ry'amarangamutima turero ko kana kazi ubumva nta kibazo ufite reba kuntu bakubwira nabi reba kuntu banaguhemba make reba kuntu bawavunitse mufashe mubona kandi nyine ikintu uje kumubwira ahubwo ni iki mufashe mubona kandi uje kumwibutsa akababaro ke umuti wo kugakira n'uwuzanye yes uburyo rero bwa nyabwo tujya tunagarukaho mu kwicara mu kaganira wirinda gushinza mugenzi wawe wimucira urubanza kuko nyine nawe ari kugakora kugira ngo abone amafaranga ntago ari we ubihisemo kuko ari byo akunze akunze amafaranga abonamo atabasha kubona mu bundi buryo bishatse kuvuga ngo iki ushobora no gukora akazi katari keza ariko ugakunda udufaranga duke uri kubonamo kuko biba bitandukanye n'igihe utayabona yes kuko kuba wicaye iwanyu cyangwa usahandi usaba amafaranga ya buri kintu nyine narimwe bakayakwima bakaba ari ubwo bana kumvira ubusa uragende usuragoringe ubone duke twawe bakubwire nabi bakwirukane ngo ugende uzaze ejo nyine bagucunaguze ariko ubone duke twawe isanzwe amafaranga uratubona yes tumwe mu tuntu ukenera ubashe kutwiba byibuze nubwo wagira usaba ubufasha bw'udufaranga duke ariko nyine tuba ari duke atari buri kantu kose wumve ko nawe hari ikintu ubasha kwiba yes ugire nawe ubwo mu bushobozi ufite iyo ni nayo ntego ituma umuntu akora akazi kitwa ko gaciriritse mu maso y'abandi yego niyo mpamvu rero nk'umukunzi wawe nk'umuntu mukundana mushobora kuba mwarabanye cyangwa se mutarana abana mwicare muganire unabanze unamenye impamvu ari gukora ku kazi uhita ko gaciriritse rega gashobora kuba wowe ubona ko kanaciriritse ariko njyewe nta kibazo katambangamiye nibyo twari turimo tuvuga gashobora kuba kanabangamye ariko uri kubonamo umusaruro amafaranga ushaka icyo nuvuga ngo akazi ni kabi nibyo ariko nubwo ari kabi hari amafaranga nkeneye ndi kubonamo buri icyo nicyo abantu bakwikurebaho mbere y'ukureba ngo akazi ni kabi nimba ari kabi kari kuguha iki cyakoze ari kabi nta n'ikintu ubonamo ubonamo zero wakavaho ariko nimba hari ikintu ubonamo sebo ibintu bicamo neza cyane so guys icyo cyari ikiganiro twari tuzanye ngo tukiganireho namwe mugitekerezeho rimwe na rimwe hari igihe mwisanga muri gucirana imanza bitewe n'akazi mugenzi wawe akora ugasanga biri gupfa nabi biri kugenda byangirika so ni uko ngo twabyumvaga n'abandi nabo bafite ukuntu babyumva nabo mutwandikiye muri comment yaba ari ikibazo igitekerezo cyangwa se icyifuzo cyangwa se n'ikindi wumva ushaka ko tuzaganiraho yego ya tuzabiganireho
Wakoze cyane Miss Ruganzo Poetess. Wakoze na mwere psychologist. Reka tubonane. Yeah, tukatwashimira namwe mwasemo gushira kuri M250 TV. Tuhari ku bwanyu namwe morali ku bwacu. Subscribe niba utarayikora, share kuri bagenzi bawe. Like niba wakunze ikiganiro. Ubundi tubonane. Ruganzo. Ciao ciao.